None se mana wamvuye inyuma mama. Wamvuye inyuma. Ninjye urukubwira. None se urumva arundi kubyo warane tubonane. None se mana. Asa hari ibintu byawe natwe kuburyo ushaka kuburi kugenda inyuma. Ari kwa mugabo urwaye. Ngiye reka nkubwire. Ndeka nigendera aho ngiye nuhaze mvi inyuma. Wi, mu vinyo mase, ngiye muri inyuma. Aho reka. Nongere kukubona inyuma yanjye. Nari. Ako simana, ufite igihe kibazo. Ngira ikibazo ufite nyiguke muri. Ari cyo nakubwiye. Ngira ikibazo ufite nyiguke muri ariko kugira ngo umpe amahoro ngiye nikomereza. Nta kibazo ufite ukomeza inzira. Umuntu aba yogereje Jordan iyo yagiye kwishakira umwana. Mukaza bumutera stress. Mani 35 na 5 ni menshi umuntu aba arebye. Jordan. Yandi Jordan ni. Ariko aramunga ni nayo none siri kubona ari urukweto ratiri wanyu iyo ha nina rero ama bakunyije ba bakunyije nira Jordan bakundinze man Jordan ni Jordan ni none siri kubona ari kangahe iyi ntago ari rugarya man Jordan kangahe yaba yita Jordan 35 angiye hapo wewe yaba yita sira idwa buhumba ucyo nicyo kigukuye wanyu kaza kugenda inyuma neza unesha pete yawe ubundi se ninda kubye ko ndinyuma genda umurizo wawe komeza inzira zawe tujye ngo mvuge irukanga ngaho nagiye irukanga ngaho nagiye nyine mana ngaho nagiye uyu muhanda nubase ndo so ndo waya mabuye hari ko baro yashyize mu nyine ngaho nigende mana imbere ngaho nigende mana ngaho nigende nundi gende aho nta gukurikira yakorya yikira kajya kwenyura yange nzira umbwiye guki ngiye kukugenda aho kuzi stazi ku mubyinde nanjye ntabwo ngenda nashaka 23 ariko unda akagabo uri kugenda hari dare ryawe ngufite umva kubwire wakagore uri kunyumva neza ngo bindutse umugore uri umugore ndetse uri nakagore uri kubona namba ibitenge namba ibigudi nafunze shinyo nasa ngira ugasanga mari mumirije Ejo bundi nagusanze nzi kwa mama Kevin. Mhm. Unyiyenzaho. Mhm. Nanone aha turahuye unyiyenzaho. Mhm. Wakomeje inzira zawe ndatakuvuza. Umva njyewe sindakagabo kagashinzwe uza umva uzagende nawe rose ubibaze. Ko wambambare. Ndi wari wambara mu rugo rwanza kubambamo. Ubundi nakubwiye. Wambwiye ngo iki? Wambwiye ngo komeza ugenda. Eh? Komeza ugenda. Nanone ari ndo nawe ndi kugenda. Urangira iburyo cyangwa urangira iburyo? Wowe turanyura ibumoso cyangwa urangira iburyo? Komeza umanuke nandi kwimanuka. Uranyura imbere cyangwa uranyura inyuma? Komeza umanuke nandi kumanuka ndanyura iburyo none. Natambika naga maruka. None nange ndatambika. Utambika ujya hehe? None sa ura butambika ujya nda manuka. Nange ndaba manuka yi. None sa wange ndi. Reka ubwire rero wakagore. Uri kunyumva neza? Reka ubwire. Eh, wa mukuri arazi yuko. Aza kuri ishinzi mbibonye. Garaza ngo. Reka nikomereze. Abagore